None ngira mbimare. Sohoka hano nkubwire. Jya kuzaba nka nyoko nawe uzaja wirirwa uhenye mu masafuriya. Icara aho ngaho. Nyoko yabambariye he? Yaragiye. Nawe uri hano ngaha ntabwo mwirirwa. Nimba yagiye kugura ibibiriti. Ibi byanashize. Ibyo byararimo byagiye he? Nabiriye n'isafuriya nayo yogeye. Nabyo se ni nyoko biteraga. Angegera. Komera Tona. Kuri gutukana byagenze. Byagenze bite kuri gutuka umwana? Siko umunsi warubihera haruba gukira. Ntawagusomeje ko ndi kubona warakaye. Nsomeje iki, nsomeje iki? None siko uri gutukana uguze gutura umwana umujinya, umwana mwajyanye. Byarimo byose mujya muragenda mujye. Mwe ko umuntu aba yabyutse yajya gushaka amafaranga. Aho umuntu w'umugabo urwanira ibiryo n'umwana, amenya ko wakuze. Umwana azajya abyuka arira ibyo yasigaye mu safuriya, nawe urira uri umugabo. Ubu si nzarera umwana na ndere n'umugabo. Icara abantu wicara tuje inama nkubwire ibyo nari kugushakira dore. Reka abagore muto. Nawe wari ukunshaka. Nagushaka no kubaza iyi ngegera yawe nari kugushaka. Nawe ntukire umwana mbabarire. Kandi wicara aha ngaha umbwire ibyo uri kunshakira. None se irake yara ko tugiye kugabana gara amafaranga turayakoresha ikira. Noneho mugiye kugabana. Tugiye kugabana nyine. Cyangwa amafaranga yaje ndamo agasururu pe. Kundi ukifuza. Nta mwahitamo ngurira na ka gapira ngo nanitse Ceka imbavu. wa mugabo. Ibaze. Reba umwana, reba igikoti Gara amafaranga. n'agapira karimo. Gara amafaranga niba atari 50,000 dore ukuntu dukoresha ubushitsi bwo mu rugo twebwe turi batatu gusa. Ubushitsi umwana wacu yambaye ubusa basi tumugenda n'agapira ka 200. Izi si zibaye. Akinga wenda muri kiriya gikoti agasha ziramba. Aja arambara ni za ntaye zaje arambara si mutoya kuri njyewe se. Ewe ubwo amafaranga si uvuze induru y'amafaranga hanjye ngiye kuvuza ubuhuha hano. Abo butinze guca. Noneho muragabanyije. Butinze guca ngo nkwereka aho mberaga amacinya. Nese mugabo wanjye mbabwira 50,000 urabipangira iki? Utaguremo umwana bodaboda, utamuguremo agapira, uri kumva urayamaze iki? Bodaboda zo n'ikera ntabwo bambaraga ibihu. Ngaya amafaranga tugomba kugakoresha mu bushitsi. Kidomoro cy'umusururu, tukanangura nk'indobo y'imbada, tugakora ubusabane mu rugo rwacu. Ni ngombwa ko amafaranga ajya arapfa ubusa ngo Ariko imyenda. nkahamagara umuryango wanjye nawe ugahamagara umuryango wawe. N'umwana wacu agahamagara inshuti ze bigana ku ishuri, undi tugakora ubusabane. Ariko wanyu ntabwo batekaga. Mbese ubusabane bw'abantu batatu. Ubusabane si ubusabane urugo rwanjye kari urwanjye nawe n'umwana, ni ubusabane bwo bwanyu bwo kwa nyoko. Nawe wagukira butinze guca ariko ayo mafaranga aboneke. Urabona kugendera mu kirere. Hanze nitumire uno mwana ku muhanda agiye kunyizanira umunyu ndebe ko ndateka biriya bisusa. Ewe nege mbabarira ujya ku muhanda ujya kuzana umunyu sibyo? Ngiye guteka biriya bisusa nibyo turararira buriya. Amafaranga agiye ku musitadi 50,000 ubwo yapanze imbada simamo ewe aho yarigurira ifarini we azitekere. Reka ndebe utwo ndimanganya mu buntu. Imyanda iba yavuye ko mpora mpakubura buri munsi koko. Ikiganza byose byase zikikiranishirira amadenira cyangwa ncirire n'ubone naheza hindushe. Sema kuri gukubura urugutaragurika. Guraje. Iyo uja kureba uriya mukuru wawe akareba nimba n'udufaranga. Bw'inzu bayijane. Bayijane wagiye gufata amadeni se wari uzi yuko nzajya gutabaza mu misozi ngo bakunde bampa amafaranga. Aha. Nawe kuraza kuyisosohokamo si. Aha. Nimbwiye iki ko tuzajyana? Aka gatoki siko none ko n'ubundi ndabona umukiriye. Ubu si iki gitoki kireze ariko wa mugabo wabaye. Uvuye ku cyonona ngo bigende bite? None ndagira amadeni mbure ni icupa. Kandi jane ndoro bwabo ndebe nimba aranyihera icupa. Aba ndebe ibyawe. Zihenda mu budeyi wese koko ndazibamba nzerekeza hirya nta kintu kigaragara. Yamariye mu nzoga yashaka uyishyura. Ariko narabikubwiye. Warabimbwiye ibiki? Amafaranga rwose wambwira ngo wagamajije iki? Ahubwo wowe wayamajije iki? Ko nta kintu wazanye muri uru rugo. Wambwira ko biriya bihumbi byose wagiye kubijugunya hego. Ego mwakagire mana. Bisa ni kuko. Ko nakubwiye ngo washireho icyapa kiri kugurishwa wayigize. Inzu yanjye iragurishwa ndabaye. Wabonye indi turajyamo. None uzi ngo ndishuri. Bisa ni kuburire. Irangurube y'ubudehe baduhaye ko ejo narayigurishije. Warayigurishije. Hari inama wigeze ungisha ujya kuyigurisha? Sibo. Ikintu kitagize n'ico kimaze. Ibibazo byo muri uru rugo nabwo nta nubwo bizashira. Hasi noneho ndayakura hehe? Ebera. Nende carahada. Caraha tuganira ago mafaranga arava hehe? None nta kuntu wabwira nyoka akatuguza. Inde? Dore nje ndi imfubyi. Si wowe wayajyanye mu kabari nari ndi hamwe nawe. Kujya kugurisha itungo baguhaye koko. Itungo rya VUPC. Nta kibazo weshaka ngo turagabona dute. Nshake he? Arega ni we mwana. Je ndisaze kuko nari nje muratandukana. Yego nyine genda mu basaza bagenzi bawe bakugura. Si bo mwayasangiye hari ikintu wazanye muri uru rugo. Ntiwaraye wasinze ngewe mburaye. None se nta kintu kirimo. Wagihashye. Wambwira ngo ndabwirirwa koko wambwira ngo urugo gukora iki hano? Wahashye se? Oya siko bagwapfunyitse ku gitenge mama. Rano hari ibidodoki. Napfunyitse ibyo wampaye ibidodoki. Ubu ngo ni wanagiteka ngo uyu ni wakigira ngo ugiteke. Wowe wahishiga ribase ndajya nkorera ibidodoki ngewe nabaye ingurube. Ejo se nje watetse. Ko watetse se namenye iyo byarengeye. None se mama urarya ku bidodoki. Uzi ko ngewe mfite amabuye mu nda. Wowe sha ntawe wakwishinga ibyo ko waragurerera sinje ntunsigaga ukansanga aha. Ubu nariye kari agashogoro kujya sinakwicwa n'inzara. Ubu narashatse koko nanjye. Bashaka se mama uzashaka bariya. Ujajurirwa muri bari abagabo. Wamfatanya nande. Ubu nta nubwo nta n'amafaranga wanazana ngo ubwishure n'iyi nzu. Nyakuye he? Ubwo no karyamira umuru. Mu bagabo babantumye yose. Uburagayo. Ejo ni waje wasinze. Ende ngewe. Ariko ureba ibyo ukora ukagira ngo nanjye nuko. Utanye kucira mu kabirira. Shaka amafaranga y'abandi wishyura iyo nzu. Siko kubona bigenza. Ariko wambwira ngo ushinzwe iki? Ahubwo wowe ushinzwe iki? Mugabo mu rugo udashoboye gukemura ibibazo ashinzwe iki? Ubu kuja kureba iwanyu ukabwira bakaguha udufaranga two kwishyura inzu. Sinabwo uri kubona ko bagiye gusohora ama. Ubwo birabishogoshogura bisohora. Nge mu rugo. Byanutse sirasogora. Nawe ufite bene wanyu ufite n'abasaza mungana genda ubarebe bakuguza amafaranga. Ego mwakagera Imana. Ubu ndagenda iwacu ntaheruka no kujya kubasura ngende mbatura ibibazo by'urugo iwanjye. Ubwo urabinyuza he? Ubwo uri kubona nta soni ufite. Ko nakubwiye ngo tugure uburiri buzima nk'abandi ntiwabyanze. Ubwiki? Ko nakuze ndaraga ku bishogoshogo nta nkuze. None uri kugira isoni zo kubisohora bisohore bakubone. Ndanje ndamenye ngo aveza amagara. Uraje ubinyuze muri karitsi. Ndamenya ko ari ahanje sinari kwirirwa ntaza. Ese wabona ukuntu habaye we ego. Kuva babandi bayibagamo bagenda nta nubwo wari wagaruka kubakorera amasuku. Mwana reka ntago maheruka ubuse narinda. Ahubwo se abasambo bibagiye kunyura amaze kubona idirisha ahubwo izi mbaho ndi kubona bazikuyemo. Do urugi ahubwo bari baruranduye. Ndebe. Reba ibyatsi. None nkaba naraye nijeje umuntu inzu arayibamo nta dirisha ririmo simbuka unzanire agatebe ndi kubona ntapfa kugerayo urebe. Nta n'umupangayi wapfa kuja muri iyi nzu imeze gutya. Ahubwo se no kudahanuka akaze agira urufunguzo rwa. Genda uzane ka gataburete n'intuza. Urebe n'akanyundo hamwe muri cya gikapu. Akira mfashe urufunguzo rw'aho ngaho, ndaje ntabwo ndatinda. Ahubwo se mwo hano imbere naho reka ndebe uko bimeze. Mubanguke se. Dore intozi. Hayi. Yesu we. Mbese y'inzura undi kubona yari igeze. Ubu si bundi sawa. Wabizanye uzi intozi zirimo ibiryani birimo n'imbaraga se. Ntabwo byabura. Uyu munsi yemwe ni ukwirirwa urakora amasuku mpaka burakwirira. Dore icyatsi we. Ugire neza se bidahomoka, dore ndi kubona wagira ngo sinzi. Kambe ndarandura utu twatsi, ibi bintu bimeze utyo wagira ngo. Ariko ni umuntu wari ugiye kunyuramo. Ibisheke bari bande bahariraga ibisheke. Cyane ukongera ahantu tukahibuka tukahashakira umupanga wose ibise twabivamo. Yego ko naho ubundi Yesu we dore ibintu. Ubaye iki se kandi? Akira ntoko. Uru rukorosi rukora hasi nyine, cira hasi. Cira hasi. Akose mana, akose nanari nakwiyamye wowe. Nanari nakwiyamye. Menya haguyemo nk'ikintu gipimye nk'ikiro. Nyine hangana ko nari nakwiyamye dore kera uhuhamo. Biraba akose ubu cira hasi ariko. Neza kiravamo. Nose se urukona ko narangije kugushiraho. Uzo musenyi ndi kumvamo. Nawe gushireho umuturakira. Ntacyo uraba. Ntacyo riraba iryo jisho cyangwa akaze nkwereke. Nabonaga kera bari kugira guca guca nyine, ako nyine urakira. Egera hano ubuhemu. Ni guca bagiraga. Akose ntari guca wowe. Neza ubu biri kuvamo. Homora nawe ubwo se nabivuyemo. Nakubwira imiti kera bakoreshaga nagukiza. Biri kure. Anze mbikuraho cyane nawe. Ubundi hano hantu. Inzu kose. Iyi nzu biragiye da. Umusore gifite inkingi zikomeye. Idirisha se ndikuremo barampangahira. Bambwira ngo iri dirisha ryo barampangahira. Ko hari hagikomeye. Amabuye gose garacuzuye. Ayama. Kwese ibyo nanditse byo barabisoma. Ziragiye da. Nakumi uzana umugore utagira icyo agufasha. Nta nyundo ntaki. Icyo guteresha isafuriya se ntayimena. Nshaka ibuye. Ereshi gitera n'ipinyo se. Nani kure y'inzira. Oya, nta cyaba kiri kugaragara. Uya nawe agomba kumenya uko tugiye kuyivamo. Ngutera. Sego rero kwirukanka ni uruhe? Yego wanzu. Komera sha. Yangane. Wari urukubarara ugiyeyo. Inzuzi zanjye ko zumyera iri zuba ndarigira. Ako noneho uyu mugabo niba yarasaze, niba yararwaye ibiki. Zabampema. Rwambwa ukuntu narira yiki. Ikugutunaraho ibi ni ibiki washyize mu muryango? Ni ibiki? Ako noneho mana yanjye. Ibi ni ibiki washyize kuri iyo nzu? Mbese nagize ngo biri gusomeka. None se uri kugurisha inzu twigeze tubyumvikana? Ko nakubwiye ngo ugurishe biriya bitenge byose ntiwanze. Warabinguriye? Shirika badusuhure. None mbabarira uri kugurisha inzu kubera ko habaye iki byagenze bite? Ariko sha byohere ibyago bigwira abagabo abagore bigaramiye. Ushatse kumbwira ko iyi nzu igiye kugurishwa kubera amadeni dufite, ubundi se urabona yayishyura? Arayishyura wenda kimwe cya kabiri kanza n'inkoni. Kwifata ukagurisha inzu nta n'ahantu ho kuba dufite, iki nugisiga hano urasanga ngiye nagicana. Ntugikuraho twarakiza. Ndagicana buze. Uraje iwanyu. Ibyo bintu twigeze tubyumvikana njye nawe. Inzu twarayifatanyije. Rishanura. Ndaje kandebe ndore ubwabo. Wenda nyihere n'agacupa kamwe mba nkanywera. Urasanga nagicanye bikungurishiriza inzu ndajya kuba mu. Ibintu byiza uba uri gutaka ibyoyo. Dukomeze dushake inzu ubu ndambiye kuja ndahura. Kwambara urukote kuri iri zuba urumva ntabwo ufite. Uzi ko njye nibyo nambaye. Naje mu mbeho mu museso. Izuba rikaba rigiye kuturengera wari ukugira ndikure muri shirehe. Wari kurema ndagutwaza dore harashyushye. Muziki yarombaga nshaka buriya nitugera no mu nzu yacu jaje uramfata neza guca. Umfata neza umfashe neza kandi. Njye ngufata neza. Muziki ejo urakomeza uzima nitugera no mu rugo nako ndi kubona narwo kurubona ari abakarani. Cenga aho ndakurangiye uri turaresha ubusecha. Nese urebe aho twahereye hose. Ariko tugende turabona inzu wone ugira ikibazo. Njye nshaka kugira uzongere kunsamuriza mu kigunda. Ikigunda nifitiye ubwoba inzoka zari zindumye haciye gato. Sheri ngiye Imana idufashe tubone inzu pe kuko ibi bintu ntabwo ari byo. Hano hantu tugiye tubiraho tuyihabone. Ni ukuri. Inzu turayibona wowe ntugire ikibazo shitse agatuma hamwe. Yemwe mwiriwe. Abantu bari kuvuga ni bandera. Impore mugabo komeye. Nikomeye. Makuru yanyu. Umeze ute? Meza mano nari nyaciye da. Ihangane. Cyane Imana ihabaye pe. Warwara rwabaye nk'urwi. Nkurwaya kwihangana buriya wawubyukanye ruhise rucika. Nuko rero muradusuye. Bari baturangiye inzu sinzi nimba twayibona. None musanze ari byo narindimo. Ejo hari umuntu waraye ivuyemo. Sese hano umuntu ubona ukuntu ameze. Yego. Ndarayiduha ntugire ikibazo. Aho nabongeye nimba aha ngaha n'ahandi hantu turajya turahita dutaha. N'ubundi aho twabikoreraga ndahazi muri gare Masaka. Ese ubu iyi nzu yanjye ko ihenze mwakwigira gushakira ahandi. Shumba ko tutayishobora se uzi ubushobozi kumva biri kuva mu turayigura nta kibazo cyangwa tukodesha. Murakodesha muragura kugurisha ntabwo ndi kugurisha. Nta kibazo natwe turi gukodesha ntabwo turi kugura. Inzu yanjye nyikodesha 41,390. Ayo se kongeraho nayo. Ntabwo ari 390 ni 1390. Ayo ni ay'umuriro wo gukoresha muri toilette. Muri toilette bakoreshamo umuriro. None nta tara ririmo. Mugabe ibyo yego. Mbarunyumvire n'ukuri kw'Imana. 41 na 390. 90. Ayo 90 se nayo. Ayo ndi kukubwira ko 1390 ari ay'umuriro. Itara bakoresha bari muri toilette. Ayo 300 se nayo. Iby'umuriro ni 300 nayo. Ubwo ni ay'umuriro yose. Iby'umuriro no bitureba tubwira inzu. Umupanga yuvuyemo yakwishuraga ngaho. Nayo yampaga. Twe turakatuza dushingiye ukuntu iyi nzu imeze. Bo ikirahuri kimwe cyavuyemo nta kirimo hano hose harahomotse. Ureba hejuru ukamanuka inzugi. Nta n'umureko uhari sheri. Tuzajya turekamo. Ubwo muzi aha hantu nka gutya. Ibi nkoze aya mabaho. Byahita byuzura 60. Nese byibura harimo sima. Nshizemo sima ni 80. Okay, katubivugane gukimeze niba yego 20,000 twigendere. Muze nawe ushyira mu gaciro. Yego 20,000 rwose niyo dufite nugira ikibazo twe. Ko nyumva ukuntu ari kuvuga. Yego. Ubu muri kubona ari Imana yayiteruye iraza yirambika hano. Oya, ibyo natwe turi kubireba ni buri kwezi areka ntuzi mu mezi 5 si 100. Amezi 5 si 100. Ubwo ndi kubona mwambaye na za bodaboda. Ko ba nyiri ibyondo muri iki gihe usore wambaye. Andi kujya ubwo yambaye izikunze Izi ni izo muri siporo. Nizo muri siporo. None se namwe mwazindukiye muri siporo siporo. Wayibyukiyemo kuko nayibonye. Ni wari uvuye mu muryango. None se iyo nje ku nzu yanjye ntabwo mba ndi muri siporo. Ahubwo se arizo zawe n'iz'umugabo wanjye nize zihenze. Izi ni iza kera. Muri izi zanjye ari kuzakavuga ngo ni nta ngurube inyuza. Nta ngurube se inyuza aha ngaha. Ubwo bwoko. Ubwo rero babibona zifite taro bagira ngo. Tuvugane iby'amafaranga ibindi tubireke. 20 ntabwo nshobora kuyemera. Uremera ngahe? Vuba vuba dushaka. Nawe ukatuza. Ngiye kubakura hayo 90. Ugira 41,300. Yeah. Turakubita 25. Kamara. Ariko mukore kugenda katuza kuri 90. Reka nkureho 100. Igikoroto kimwe cy'ijana. Hasigara 41,200 none. Sinkuyeho iry'icenda. Nanjye nayo 25 twari dufite. Mva mugabo wanjye rero ntabwo nabyiviramo, mbabara tugende. Katura tugura. Kuko ni inzu y'uyu mugabo. Si uyu ni umugore wawe? Mufite abana se? Oya natwe twabyara nawe tugiye kubana. Mugiye kubana? Ariko ndayemera. Urayemeye? Ndi kubona nubwo ndi kubabwira ngo ndayemeye ariko ni 40 sa empoe entre. Natwe nta 40 tuguhaye ni 25. Nimba utayemera turagiye we. Ntabwo keza kawe muze. Ntabwo ari we wenyine wubatse amazu mugabo. Bano mukimbo gwawe. Kwenda. Tugenda turagiye. Agasaza kanjye. Wakanze kure uriya mugore asa kubura aha ngaha. Tugenda dushaka ibyo ejo bundi wansamurije mu kigunda. Yarindi umwigisobesho haciye gato. Mwiriwe. Mwiriwe ba. Yego. Mwiriwe yemwe ba. Yego. Mukomere cyane. Muraho. Mwaturangira inzu yo gukodesha. Inzu yo gukodesha muje kuyibariza aha ngaha. Twabazaga. N'ubundi ubona nubwo uri nyir'urugo. Turangira umugabo wawe turebe ko twavugana ibyunguka weho. Ntabwo ndi nyir'urugo. Watuje ibyo ni ibiki. Ntabwo ndi nyir'urugo se uru rugo ni urwawe ujemo. Komera sha. Ni Pauline uje kungurira agacupa uri kunca. Mwumvire mu nzira nikuburire dore nguyu. Mbega umugore ufite umushihe gutema. Muzehe. Ni Pauline komera sha. Komera muzehe. Komera sha. Urakomeye. Uragenzwa n'igikomera raye muko. Muraho. Muravaye mukaja he? Turi gushaka inzu yo kubamo. Inzu yo kubamo? Babwiye ko ino zibagayo. Dushaka inzu ya make yo kubamo. Inzu yo gukodesha. Kandi baturangiye umusaza witwa Nzabampema. Ni njyewe rwose mwahageze. Ni wewe. Ninde? None waturangira inzu. Inzu ndayifite. Singa icyapa ubwo si muri kuyigurisha. Mushaka iyo kugura. Twayigura twakodesha byose amafaranga turayafite. Baby oya ni amafaranga dufite yo kugura inzu ariko dufite ubushobozi bwo kwikodesha ariko ntabwo kugura inzu tubufite. Ibyo nari mfite yo kugurisha. Waba uyidukodesheje nk'amezi makeya nk'atanu cyangwa se 8. Twarigiye mwamurimo abakiriya da. Simamare birataka atabahaye n'intebe yo kwicaraho. Ese uriya umudamu wawe? Cyangwa mwe mwicaya. Uriya umudamu wawe? Mwe mwicaya ibyo mubyihorere. None se ubona gutanga ngahe? Wifuza ngahe ko inzu yawe ndi kubona? Inzu yanjye rwose irakosotse. Inzu ndi kubona irimo idirisha rimwe. Cyane rwose nizo zigezweho. Barukubiseho rimwe bahita batwiba. Ziriya serire nizo kubw'abantuza babandi bitaga ba Rwabuguru. Cyane rwose ni zimwe za kera. Ahubwo turacafungura. Noneho namwitonze muze manze nyibatembereze. Oya manze ucire twumve inzu yawe. Manze muyirebe. Ubu inzu koko mana. Rwose inzu yanjye yihagazeho. Inzu ziragwira. None muzehe inzu yanjye amabati aracyari mashashi. None inzu ushaka mangahe? Ngamusohoke. Musohoke tuvuganire hanze. Nese ukora dutembeje ko nakora ari umugabo ari n'umugore bose ndabona ari kimwe. Mwebwe mumbwira muri shangahe. Cira umukimbo n'ugwaye muzehe. Inzu yanjye utampaye 40,000. 40 iri mu muriro si. Irimo isima si. Umuriro nguguriye. None irimo isima. Isima ibikoresho dore ngibiriya nazanye. Idirisha ni ntaryo, ogisijeni tuzayikura hehe? Mwe muzabyishakira. Ahubwo mwe muvuge muramba ngahe? Inzu ni ibyondo. Be wagiye Okay, ntacu muramba ngahe? Ni ibitaka. 5,000. Be 5. Nta murima bakiriya murabo. Reba ukuntu inzu imeze. Iyi nzu ni 5,000. Nkashaka n'umukozi nkamuha 1,000 ujaje urayikubura buri munsi. Inzu imeze guca ngayitangira 5,000. Ntayenda kugwa. Nta bakiriya babarimo. Ntabwo ko yahengamye. Ndaguha 5,300 nciremo idirisha. Amafaranga urama. Ntaja munsi. Urama 25,000. Angahe? Iyi nzu yawe. Nje nivuguruza. Iyi nzu nje nzanye amashari wanje imeze guca. Data we. Ndaguha 5,500 muze. Oya. Nibura no wenda namwe muteye kugira. Ntaco rwose zana. Gereranyije amabati garacari mashasha. Urabona dore. Ariko se muze kubanga ibiti n'ibizima. Ubona inzu atari ibyondo. Ni ibyondo ariko nta. Inzu nta gacanga. Rega mu gihe cyacu yari ikomeye. Utayireba guca. Rwose okay nari muramba amafaranga. Ahubwo se akabazo k'amazi. Kubona amazi. Amazi. Ntabwo nashaka kujya kuvoma. Sha amazi umanutse mu kabande iyo. Reba inyuma ya gura musozi. Rwose urukumva ni hafi. Kuko zunywa gicu. Ndashiraho 300 gicupa turisange. Ubwo gaba ngahe? 5,800. Sha nanze ntanda kuvuna. Rwose nimba utarampa 10 igendere. Muze nanjye ndikumva waje. Kanshiraho 200. Igendere. Muze umva twumvikana. Nawe ndi kubona iyi nzu yarakuvunye rwose. Ariko nawe ntiwayitayeho. Urugero rukureba inyuma kandi rwakagombye kuba ruri kureba imbere. Ndashiraho 500 muze. Aba ngahe? 6,500. Oya. Ariko nta nubwo muhagana agaciro ibintu reba iri buye. Iryo buye si kari igifonyo, iri buye ryaje muri fuso, ryaje muri Daihatsu. Sheri mbari umusanda ntazi byarimo. Sheri ngaho ndebera no kwimana. Dore ibi byose inzu yanjye rwose irakomeye. Sheri ngenda no musaza rero igihe izuba ni ryinshi umva nkubwire. Amafaranga turarenza wa musaza we. Turabwira 16,000 amezi abiri. Urayemera ntuyemera? 16,000. Ni amezi abiri. Ukwezi kumwe nangahe? Ni 8,000. Tumva se nigi. Hari. Ai ariko se oya ni makeya. Se mwe twigenze nese turirwa duhinga. Ko mureba iki? Tukureke. Reba idirisha. Iryo dirisha nta musambo wanyuramo. Oya. Nawe ndebe ndebe. Urayemera nturayemera? Sheri twigenze nabyo. Uramusaza reka tumubwire amezi 5. Rwose inzu yanje tuyamuhere. Atama amafaranga nshaka. Muze. Turaguha 40,000 amezi 5. Amezi 5. 40,000. Muze uremera ntabwo amezi yemera. 5 40,000. Tubwire pe. Kwe musaza ntabwo abona ko izuba rimeze nabi. Kandi uri kubona dushaka kugamira izuba. Erega inzu yanje irakomeye. Ubwo mwebwe muyazane. Tuyazane. Ufite momo pay muze? Atuye hano se. Oya, momo pay tukushirira amafaranga. Cuco ntaco nzi. Turamudamu wako nabonye ari umusirimu nawe ntabone yaba afite utuyoherezeho. Ndakubwiye ngo amafaranga yanje nugampera umugore. Ndagagwa kuri momo pay. Momo ni igeke. Ndakwishura kuri. Oya. Kuko mwagiye mubabasimu. Ushaka amafaranga cash. Mushaka kuntuburira. Katube tugwaye amezi 2 na dufite cash. None se byibura nta telefone ufite ngo tubashe kuri telefone. Se mbarumbwe nta telefone ufite umuntu ungana nkawe. Ibyo bya telefone sikaro kubyumva ngiye ku misiyoni. Ubu nganye guca utaratunga telefone. Imaze iki? Uramugore wawe muteretesheje iki? Nuguhurura guco. Ni birebire. Ni birebire. None ubwo amafaranga urayabona ute? Nukuyamata. Nukuyaguha. Ariko se muze nkubaze. Nta namatushe mugira byibura. Wenda tuvuga kandi akizingizi zihenze da. Nta namatushe. Ubu se nk'umugore wawe yagiye wenda nko mu kazi ukeneye ushaka nko kumuhamagara bigenda bite? Matushe siguraga ngahe? Araje mbaza ngo matushe ni ibiki? Matushe ni telefone iguraga kuva kuri 3. Umujyi wayibona. 3 harimo amabimba zingahe? Amacupa ngahe? Abantu bo mu cyaro nibo badasirimuka. Maze mbora kwigurira icupa ngo ngiye kugura telefone. Ubu si muzanywaga inzoga mama ukagenda. Ko ndi kubona amaguru gahetamye. Munyishure cyangwa mugende. Katugushakire makeya. Murama ngahe? Umva tubwire telefone ndamuturanyi wawe tuyashyireho deni twe twigende. Nimugende muje kuzana amafaranga. Nimutampa amezi guze nimuhagire unsakurize. Ntabwo nimwe nari nabonye ko mutarimo abakiriya. Amafaranga turayafite muzehe. Nta bakiriya babarimo. Cyangwa siga mfungurwa. Genda tujye kubikuza ku muhanda tukwishyura. Muje kuyaza. Fungurwa urugi rwawe tugende cyangwa se. Muzehe wakwemera amafaranga. Waje urabo nk'uyu mukobwa. Ajya ngo tugiye ku muhanda. Mwe muma ayo mufite. Yewe se ubwo mufite 16. Tugiye kuba tugwaye amezi abiri. Andi turayazana tuje kuyibamo. Mwe muyampaye ariko ntari muzehe. Mwe muyampaye. Sheri iki gisasa kitaturimanga. Zana ikayi tumanze twandike. Muzehe zana ikayi twandike n'ikaramu n'urupapuro. Ntaco. Muve twandikira hano mu nzu. None mana uyu musaza iyi nzu nitibamo amahoro uzaba mbareba. Ko njye ndabona ntazi ibyo ari byo. Ubu se ngaho zana ikaramu n'urupapuro rero. Muzehe nawe ari wanyurwa. Baby ndananiwe ntabwo wabyumva. Mbega umusaza atesha umutwe. Ibi byo rwose ndi kubona. Ariko hano ntandi kwasoma neza mwanditse. Twanditse sisi kwakundi sa amezi 5 ndetse turayakongera tugaruka. Okay ntaco. Muzehe rwose bimeze neza. Semuze kumva na sinyatire yawe iriho. Sinyatire ngiye. Semuze ni gute wasinya? Uragira ngo bana byashatse upfa kuguma mu nzu reka nigende. Reka kayi nigire kwinywera hicu. Shari nzaba mbarirwa no kuri mbega umusaza. Ari umugore nta cyangwa nzabi ariko si nibagiwe kiba nanditse nabi. Banze nyure munsi y'urugo zariye. Izuba urihangaye wowe n'umugabo wawe ugiye. Aha aranzanye naye ntabwo nzi ngo anzanye mu biki ariko ubwo arababwira. Nzabane ngaho mbarira rero ngira ukuri izuba ntaramuka abandi nagura musozi utereye n'umugore ngaho murakurura. Ngo ninjye imbere tugendera. Ndaminutse imisozi ndashaka inzu yo gukodesha rero ahubwo sinayo mufite. Cha inzu yo gukodesha ngaha turi honyine dufite nta n'inzu yo gukodesha ihari. Icyiza umutware wanjye kubera izuba ryari kuva ari byinshi yari yabaye yirambitse mu nzu ngo kamuhamagare ashobora kuba afite inshuti ye wenda babiziranye aho yaba afite inzu. Muhamagara rya yandangira ata. Kamuhamagare numve niba yarabona igisubizo cy'ikibazo cyawe twende kumva bikomeye. Kwangara umugore nteje. Ado uwangaye uruguteje umugore aguteje kwangara. Siba. Ubwo kwangara wowe unteje ntaso. Kanza mbahamagare umugabo wanjye numve niba ahita abafasha. Umenyaga nawe turi kuvugira. Tano. Kuvugira se ni uyu mugabo ari mu biki mu nzu. Tano ma. Tano. Ubaye iki? Ko umugabo wawe ni igipfangu. Ewe dore mushiki wawe yaje kugusura. Azanywe n'iki ahubwo n'ibyo ujyanye ari kwikorera muri nabitumye. Mugabo n'ibyo bana yaje. Ugiye kuzansaza. Nonse ugeze iki gihe utari wajya. Bame mu batuza ingura ziyobe wowe uranga tuvuge kuri uranga ari ubuhoro. Ah, siko nta kibazo. Dore mushiki wawe rero. Ahubwo ikintu ndi kukwibariza wandangira abantu bafite inzu ko yanzi ngo ni hane nziri. Iyo nzu se ushaka yo gukodesha nje ntago nayibura. Ufite angahe? Bafite angahe? Wendangira mfite amafaranga. Uyangahe? Shingira ku nzu. Reka nk'abantu babaga tumaze tuvugana abagore muravugana nyuma. Inzu ushaka ni yangahe? Nshaka wenda nk'iy'ibihumbi 3. Ibihumbi 3. Ibihumbi 3 ubwo nagutiza nk'icyumba kimwe hano ngaha. Ngaho da. Ubwo nanjye nikeneye udufaranga. Inzu imwe ijya kuba imiryango ibiri. Imiryango ibiri se ni ukubona n'undi mwana afite urantekera mbimare azajya arara muri saro. Iki? Reka ndi umuntu w'umusaza ntabwo ngomba kuba mu nzu. Icyumba cye. Nshakira inzu nini kandi nzaba ari nini. Nubwo yaba afite ibyumba 5 na saro. Ku bihumbi 3 mpagije. Ku bihumbi 3. Ibihumbi 3. Ibihumbi 3. Ariko kanze nkubaze cyabami. Ikibazo cy'amatsiko sibyo? Kakubaza. Nje nakubwiye ntabwo ugomba kuvuga ari njye uri kuvuga. Ariko uri kuvuga. Hano nta ni we mugabo cyangwa ni we ari njye nawe mugabo ninde? Ingurata cyo mbwira. Ndi kukubaza. Nakundaga kubabona inaha twimukiye inaha. Nakunda kubabona inaha cyane. Ahantu mwari muri mukodesheje cyangwa mwari mutuye. Nakubwiye. Ribera mwari mutuwe cyangwa mukodesha? Byamuteye isoni zo kubivuga, inzu yayikodesheje. None kumbungana inzu yari yanyu arangije arayikodesha. Ayikodesha. Nageze mu nzu bansohoyemo. Inzu ubundi abantu bari batuzi ino bari bazi ko iriya nzu ari iyacu, ariko iriya nzu twari tuyikodesheje. Inzu ni iyacu yayikodesheje abishaka. Ziracanganya abantu sibyo? Nari nzi ubu kankindi warushye njyenyine, none inshuti yanjye nararushye, navuye kuvomerera inzuzi ninjiye mu nzu baransohora, bari banankubitiye. Kumva ibyo avuga kuko mfite igipapuro cyerekana ko yasaze. Rero aha nta nzu yo gukodesha ihari. Inzu iri hano ni iyi tubamo gusa. Sinzi ushobora kujya kubaza hepfo cyangwa hariya ku muhanda. Ewe noneho kabengi noneho nubona hano inzu umbwira. Kose yewe rwose nzabampe ndinaniriwe. Ugiye kongera wangane n'umugore. Usinyibwira murarara. Igera ijoro ryiza. Irirwa mu rwerero kuva mu gitondo nuko wa mubyeyi. Nawe ubu nibwira murarara. Aha. Yewe uramuke. Urabeho pe nawe warushe nkanjye. Ko wacako umusaza ari kumungana umugore guhera mu gitondo nta kurya nta kunywa. Ibikise uri kugurisha inzu ubunjyanye. Oya nta turabona iyo gukodesha weho vuba tugenda. Dore. No hantu habaye nko mu batwa yemwe. Ntanagakubuza ngenda habizi. Nizere none ko iri dirishya rimaze gukomera. Iyi nzu z'ukuntu iri kumukara ubwo ngize amahirwe zamaze imbaraga zirimo. N'ubu ahubwo ni ukugira ngo urugo ipantaro ndayikuramo. Wenda hera kapfa guhera aha wenda ndabikubura ndikubizamura ino ruguru. Sha nubwo ingwe yagwaho nta kintu iri dirisha ryawe. Ariko nawe wabaye umwubazi bubajyanira. Oya inyundo nayiguriye iki? Aha ndakuzi ni bya bindi byawe. Bakora idakomera. Bya bindi byawe. Bya bindi byawe yemwe. Aha. Ariko genda witonze mwiriwe. Nubwo intare yarigwaho ntiryana. Mwiriwe. Mukomere. Ubwo nta mwumva igihe umuntu aba yavuye. Iki kinyundo cyawe kiri gusakuza se wagize ngo. Uraho. Nenza bampe. Aba bantu ra. Mwerukana nose ko mudutusuye muri inzu tutakibamo. Sha ubu se bari bambwe ngo ahubwo. Ribera. Aricara uyu musaza. Nta kibazo ntabwo dutinda. Ndi kugira ngo ntabikereza. Natwe twari turi mu mazu. Cyari kiri ku ngenzi. Bari bambwiye ngo inzu iri gukodeshwa nubwo nanze kunyura aho mutuye. Umuhungu wawe se ni uyishaka? Reka reka. Rwanda se nzonze yo munganiye. Reka reka. None se ko nzi ko nawe undi mwana mufite ninde uri gushaka iyi nzu? Nababwire. Ariko ribera ati byawe koko. Nababwire none se si nguyu. Rwose ntabwo ari ibintu byo kubesha. Ibintu byaducanze. Wowe nande cyo tubwire. Byagenze gute? Nababwire. Tubwire wowe. Yewe se aranzanye. Sinarinzi ngo tuje no gukora iki. Ngaho nyumvira. None atangiye kuvuga ngo nimbabwire ndababwire. None se ahubwo ibyanyu sindi ko bavuze ikintu tuje gushaka kuri iyi nzu. Wababwiza ukuri. Wahora n'iki wa mubyeyi w'inzu yayikodesheje mbaye nyibaza. Nta n'icupa. Icupa ry'iki? Duherukana cyagihe. Hari igihe turi turi hariya ruguru muri ka kabare harya kanyako kagasipari. None ibyanje byose nkubwiye ngo ngiye kugurira amacupa. Nanjye yabimishe. Ko twamaze kugirana amasezerano. Oya birambabaje amasezerano twagiranye urayayobewe. Amafaranga naganje nagasko. Twavuganye ngo iki? Iyi nzu ivemo umuntu ubushize hariya hari icupa nanyweyeho. Harya. Twitwumvikanye yuko igihe mbonye amafaranga buri muntu wese agomba kuzaraguranira aragurira ubundi icupa. Ubwo nanje narakwishuye kuko aho bigeza ariko noneho se abagabo twashatse bandebera mubyeyi aya ni amasezerano y'abagabo ngo ngwiki yayigurishije cyangwa yayikodesheje yayikodesheje sinamenye. Ngo amafaranga bamuhaye byagenze bite? Ntitwigeze tubyumvikana, mbaye nkinjira mu nzu bansohora. Bari banasutiye mu nzu wanjye. Reka nkubaze wowe, iyo ni inama uri kugira uyu mugabo mugenzi wawe? Dufitanye n'amasezerano. Amasezerano se ariko si mana ko kabari abagabo cyangwa ni ariko aranzanye umugabo cyangwa imbwa gukodesha dufite urugo. Urandakaje. Imbwa se zikundana. None urambwira ngo umugore ni ugufatiraga imyanzuro. Ninjye se umufatira? Nta mugore wo kumfatira umwanzuro. Genda, niyo mpamvu wagurishije. Nje ngomba kugutanga ugahuruturana ugahuruturana. Okay, ntari ibyo tubireke. Mbese ubwo ntabwo uzagenda. Ntari umva ikibazo kiranaki. Ugendye ndakubwiye ngo rata mbabarira unsobanure icara. Bari bankubise, bari bankubise mu nzu wanjye. Ndavuze ngo ceceke. Ceceke se. Ndavuze ngo ceceke. Cyambwire niwe mugabo cyane nje mugabo. Umugabo urifata akagurisha agakodesha inzu ntabizi, tutageze tubyumvikanaho bite. Usanze izo abo bantu bakodesheje inzu ari incorekeze byagenda bite? Akaba yagusohoye mu nzu. Yanashoboka. Ubundi sinzi impamvu wayibahaye tutabyumvikanye utanabimbwiye. Amafaranga baguhaye ari hehe se ubundi? Uri kunyumva cyane ntabwo uri kunyumva. Ntabwo ndi kunyumva. Ariko se wa mugabo we ntabwo uzi ko aho ibintu bigeze icyambere ari ubwumvikane n'abagore bahawe ijambo uje urareka. Vuga make ntabwo inzu bakodesheje ari iyawe. Kuba atari iyanjye se bivuze ko inshuti yanjye bagenda bakayifatira nambese biranambabaje nawe nimba ari wo mwanzuro wawe. Uyu ni uwanyu. Kuba atari uwanyu. Mwaje muri kudusanga inaha twabasanze iwanyu namwe muzagurisha iwanyu. Ari muje kudukora reka nje nkubwire nimba ari nawe uwo mupangu wari ufite ntushaka ubyikure no mu mutwe. Oya reka tuberekere aho ndi kubona twagwanira ahubwo ntibambwira ikiri kubagenza none. Wambwiye ngo umugore nazanye. Murambabaje. None umugore nazanye nje yaranzanye cyangwa ni nje wamuzanye? None se wamuzanye utamukeneye? Wamuzanye utamukeneye? Ceceka banza udebe kano kagera kamwe urwa. Bana ibyo muri kunkora ni kubibona. Umugore azanye. Ibyo muri shaman. Reka ntari nje nandi kumureba ndi gushaka inzu. Kumureba ndi kukwereka ubuhamya mu uyu wawe. Wabaye mbwa oya. Nje ntabwo umugore yantegeka. Uri kubona nabi nta mugore wavuga imbere y'umugabo ngira ngo ni umugore. Umva nyina mubwire ngo uruvuze ngo yabaye kamubaza. None se amere nkawe ansora mu nzu akodesha nawe yirirwa ari kubunga ku musozi nkamwe. Ahubwo inzu muri kuyikodesha ngahe? Umva reka nkubwire reka abari njyewe ubwiciye mu nzu yanjye. Nje nakubwiye ngo nshaka inzu mumbwira agaciro k'inzu ngo nangaye. Agaciro k'inzu. Naho ibindi by'amagambo kwirwa muravuga ubusa kuko ibyo ntibibareba. Ni 41,390. Gagenda gate. 1390 nayitarariba muri toilette na purizi yo gucaginga. Yewe ko naba narapfuye. Ejo bundi hano havuye ubundi muntu nawe ari kwishaka nawe twapfuye. Yanje bampaga 8 gusa. Iyi rero ntabwo wayishobora. Inzu irimo ibyumba bitanu baguhaye ariko mana 41,390. Wagowe ma ko wagowe. Yewe nta kintu ndongera. Wayikodesheje angahe? Yana nubwo ukimenya n'agaciro k'inzu. Ufite angahe? Ribera ko wagowe. Tuvuga. Uri kunjyana ugiye kujya wirirwa uri kunjyana. Mugende nimuzangarukire mu rugo zaje sinayitangira ayo mafaranga nasoni. Urashonje mbese kuri ugera mu guteka igitondo nimugoroba ukajya utahamagaye iwanyu ngo baze kugusohora ntabwo bazi ko nakujana. Mbahamagaze iki? Wahamagara ubabwire kuri uwanjye dore ejo ukabona dushwanye ugasanga uragiye. Mbese bro uzi ko nzaguma ngano mfata nabi? Ko nanjye ntabwo ngufata nabi, icyo ndi kukubwira ni bwira iwanyu baze bagusohore udabanza n'ibintu utwaka uri gutamira. Uzi ko iyo bagiye gusohora umuntu bazana gutwaka amasafuriya urabona dufite makeya, ibirago bakazana n'amatera. Uriya matera tuzakomeza kuyishyira hariya hasi muri iki kizu kimeze gukizahita isana. Bose batuzanira akarabo. None se ujye kubwira mama ko byibura we ko yakumva. Ubu ngenda ajya kubwira mama urabizi narishingiye urumva nta bukwe nta bukwe byamurinde. Ibyo agomba kubyakira. Ubu si ko twabikoreraga mu kigundi ngo uterere inda mu kigunda nkakureka. Ubu wari urumva wishimye. Ku Kubona ubuyede nkora ntabwo bwakugabura buri munsi. Uri kunyuza. Iri wanyu nabo bakudepane ture kuntu twabaho neza. Ahubwo seri reka mbe nkuryamyeho ibyo byo byibagirwe pe. Kuryama kuryamaho nta kibazo. Ese wakwiha amaboko wowe ubundi ubwo ni abasore bakeya bafata imyanzuro nk'izi. Yaramutse yemye. No kwishiraho umusaraba nk'uyu. Yaramutse. Baramutse nawe. Yaramutse mute. Nyiribyondo. Uzite muze. Yego yego. Urakomeye. Siko mumeze neza ra. Tugufasha iki? Ngo tumere nabi se. Muze ndi kukubaza tugufasha iki? Kubabuza amahoro. Kurugohenura henura bigupfira he? Ahubwo muze icara hano mwa wenda ku kwezi wazangabanyiza nk'igihugu. Shazana shambe nicare ndaciye akagoye. Negerane na madamu. Negerane na madamu. Ntago ari amahoro. Tuguretse ubugenzi. Sha rwose ndi kugira ngo amafaranga mwamaye ni makeya. None ushaka ndi kugira ngo mvire mu nzu nyibasubize. Wagisaza cambaye ibikoti biri kunuka gahuye nka karisani yo munsi urukenyeye. Urisubiza uri kuyiryo jambo. None ndabigira nti. Ninjira mu nzu ndazana umubu. Muze nutageza ndaguca amatwi. Urancira amatwi no kubyanje. Ndaguca amatwi. Amezi 5 wishuye ejo bundi uzi ngo gararangiye. N'abayobozi baraza. Ntundebe guca kugira ngo mfite amafaranga nanje ndi umuye. Amafaranga mwamaye ni makeya. Ikayisi hari. Yashire hano. Ikayirahari. Yashire hano. Iyi nzu ntago nayivamo. Mfite ibihumbi. Iyi nzu nubwo ntakuka impa. Irimo ibyumba byinshi. Mfite 7 muramwumviriye mu karaso. Ariko muze. Akaraso ubu ngubu kabaye kacu we. Kuba twarakwishyuye. Muze. Uranze icyumweru kimwe uri kubuye uraje ngo bakongere amafaranga. Uransohokera mu nzu. Ndacyari mu nzu.